You think say they wise? You are a mumu man. Ni Kosito, kubera icyo uri gutitira? Sindakubwiye ngo uze kwisha aho ngaho inyuma. Ntawe, nta muntu wabimbwiye nyine, ni uko nashakaga kwifatira akayaga. Aho kabeshye, umuntu iyo ashaka gufata akayaga ajya mu nzu cyangwa ajya hanze? Aho wajya hose nta kibazo, pfa kuba akayaga kari kuhagera. Ikibazo ni uko wajya kuryama ukajya mu buriri wenda. Hehehe, ndi kumva ushaka kumindura umusazi, ariko ibyawe byamenyekanye. Ushaka wavayo aho ngaho wihishe. Bose ni ibiki se byamenyekanye? Ariko njyewe ntabwo nihishe, nta n'ikosa afite. Sinzi impamvu uri kumbwira ibyo bintu byose. Njyewe sinakoze iki, ariko abantu bararenganye. Heya, njyewe umuntu wambeshyeye. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite None se ubwonko kuri bwinshi? kwiburanya Giti byawe. Gusigana nanjye, Boss, nawe ahubwo ndanananiwe, ndi kumva ashaka kujya kuryama. Ehe, akazi karakunaniye se, cyangwa amafaranga umaze kunyiba yamaze kugwira ushaka gutoroka? Ntabwo byumvikana boss, ninde wamubwiye ko ushaka kukwiba amafaranga? Ngewe rwose ibintu ntabwo byumvikana. Uwo muntu ngewe mubonye nahita nanamwica. Ngewe urabizi imyaka nkoreye, ntabwo nakwiba, naho nakwiba najyana dukenya cyane. Ariko umuntu waje akakunteranyaho, ngenda ndamushaka ngo ahite muvana mu nzira pe, ntabwo nabyihanganira. Hahaha, birumvikanaga ko wajyanaga dukeya, none tumaze kugwira, niyo mpamvu ushaka kugenda. Oya se, ibyo se ninde ubivuze? Boss, ngewe habe n'igiceri cya zeru nigeze nkora mu bintu byawe. None se utwo dukeya uvuze ko wajyanaga twajyanywe nande? Si wowe? Si umaze kubyemera ra? Oya boss, rwose ngewe ntukambeshyere, ibyo bintu ntabyo mvuze ko ari ayo najyanaga, ahubwo ushobora kuba ufite ikibazo cyo kutumva neza. Turashize noneho. Nyuma yo kunyiba ushaka no kumindura umurwayi? Oya rwose boss, wagize se, erega kutumva ntabwo ari uburwayi, ahubwo ni ingeso. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niba kutumva neza ari ingeso, tugiye kugukata ibice by'umubiri bimwe na bimwe kugira ngo twumve niba amatwi ariyo afite ikibazo. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn ugly ass.